Okay. Diamond Platnumz agira ati "Sikomi", ngiye kuyigusobanurira mu Kinyarwanda, ikaba ari indirimbo iri true story. Sasa rero kurikirana wumve. Bavuze ngo urukundo ni urugendo, kandi uko urumaramo igihe niko ugenda urumenyera. Gusa sinzi niba aho njya nzagerayo kubera ko ngenda n'amaguru. Ati najyaga numva bava amakuru, ati mu muziki nzaba icyamamare, ati nuko Imana impa umugisha mu muziki ngira icyo ngeraho, ati maze gufatisha imipaka, ati niko nakundanye n'umukinnyi wa filime. Gusa sinari nzi ko urukundo rutihutishwa, ati namere imeze nkoresha igitunguru umunyu, maze ndibura burundu, ati ntangira kwiyita umuhanga mu buriri, ati nari imeze nk'uwirukankana ipusi aho gutunga imbwa, birangira ntunze ihene, ati nuko ngira umwiryane n'inshuti zanjye, ati mama nawe tugaserera, ati nuko ibyanjye bijya hanze koko, umutima ukambwira ngo urukundo rw'iki, nanjye nkawuwangira ngakomeza kuwuhakanira. Isima akambwira ngo murumuna wanjye izi nkundo ni iz'iki, nawe nkakomeza kumuhakanira, ati mbabazwa n'uyu ejo nkabazwa n'uriya, ati sinumva, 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 sinumva ibi bimbaho, sinumva, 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 ubwo ibibazo byose bimbaho. Ati ibyo uwo muri centre yankoreye rwose sinavuze ko nzabivuga, sinize ko nazongera kwizera abakinnyi ba filime, ati umutima wanjye rwose arababaje nanirwa no kurya. Nuko rero numvise ngo tanga amagihe muri Chadema, bavuga ko ngo igitanda ngo washashe ngo kiraraho, ariko nanjye navuze ati reka bizashira wenda reka nihangane, ariko icyo gitanda cyambereye icy'amarira gusa, maze urukundo rwanjye rujya hanze barabimenya bose, cyerekana n'uwo penyi namuhaye igare, yambwiraga yuko atwite ariko bukeye ayikuramo, nuko Imana ingirira neza imazari ambyarira umuhungu n'umukobwa, ariko kubera ubucucu bwanjye buca inyuma bigera mu itangazamakuru, umutima ukambwira ngo nasibu izi nkundo ni iz'iki, ariko nkanga nkawangira. Terayiza akambwira ati simba izi nkundo ni iz'iki, ariko nawe simwumvire, ati mbabazwa n'uyu ejo nkababazwa n'uriya, sinumva, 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 ati nubwo bino bibazo byose bimbaho, ati sinumva, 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 ati nubwo ibibazo byose bimbaho. Okay, ikaba yari indirimbo Sikomi ya Diamond Platnumz kuva ari mu gihugu cya Tanzania, nkaba nayo gusobanuraga mu Kinyarwanda. Njyewe nkaba nari Manase, komeza ukore subscribe niba utarayikora, dukomeze gukorana. Sawa sawa.